n'abaturage bakoraga uburobyi mu kiyaga cya Kivu mu karere ka Rubavu bavuga ko ngo bangikijwe n'imibereho ngo nyuma yo bahagaritswe kuroba ngo mu matsinda. Umubyeyi we n'inzaranga ni ikibazo cy'inzara kazi kacu gahagaritswe ameza ane twari dutunzwe n'uburobyi amakipe none nicyo kibazo niyo mpamvu ijwi rihasi kabisa. Nagurishije inzu yanjye ngura imitego yemewe aho maze kuyigurira nayo baravuze ngo ntabwo yemewe kugera kano kanya ndi kwibaza ati mbese ndabahe mfite abana bari kwiga uwo basiga bigenze ute mituweli nzayibona ute n'inzara nyine badufungiye akazi n'ubusungu uburi kubibona koko kwera none se ubu turi kubona iki si agasuperi k'indoke 3500 singiye ubiye mari yatunga abana barindwi n'umugore n'umugabo none kandi bakomeza bavuga ko ngo babayeho mu buzima ngo butaboroheye tubayeho nabi cyane rwose n'ubu ndi kuburaho najya gukigitoke cy'umuturage ngo ndebe ko abana banjye bararira nanjye nabonye aho biri nakwinjira ngabyiwe none urarya kubera inzara ngo kugira ngo nicwe n'inzara nakwica n'inkoni mbonye aho kwiba rwose najyayo sibanga kandi n'ubu nejo mu gitondo wakumva ko natubona inzu y'abandi none sinaborera ndi kuyireba nayiterura nayiterura rwose nkayijyana ntabwo naborera ndi kuyireba njyewe nayibonye nabonye uburyo ndayitwara nayitwara inkono ibiryo rwose nabitwara ngajya kurya kubera ko umuti w'inzara ni ibiryo nta kindi naye mba mbonye umuti bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ko ngo zabatekerezaho bagakomorerwa ndasaba ko wenda batwihanganira bagaduha uburenganzira tugakora niba baduha igihe cy'amezi nkangahe wenda tukareba ibikoresho bifatika ariko turi gukora batufungura amazi kuko iyo mitego banga ya gatanu twayiguze tuzi ko yemewe none kugera ubu nta turasaba leta nitugirire imbabazi turebeho uko amakipe hoze aho bakuva kera hose nta atangiza nibayibirebeho bafungura amakipe kubera ko imyaka turangije tuba mu makipe ntabwo uyu munsi bwo leta yibutse ko amakipe yangizaga uko yari asanzwe aroba nta kibazo kirimo na n'ubu ngubu nibayafungura amakipe arobe ubuzima bwongere bugaruke mu barobye itangazamakuru riganira na Murindwa Prosperi umuyobozi w'akarere ka Rubavu yarisuje muri aya magambo agira ati ntabwo waroba igihe cyose utagera igihe ngo uhagarare amafi yongera kure isambaza zongere zikure zongere zibe nyinshi zongere zororoke ibyo rero twaba tumeze nk'aho turi kurya iby'uyu munsi tukibagirwa ko n'ejo tuzakora ibyo rero ntabwo bishoboka reka rero icyo ngicyo tutagifata mu nzira yo kuvuga ngo abantu bahagaritswe ngo ubworozi bwarahagaze ngo uburobyi bwarahagaze oya umuyobozi w'akarere ka Rubavu akomeza asaba abaturage kwirinda gukora ibibanye n'iby'amategeko ateganya ngo kuko igihe nikigera ngo bazakomorerwa Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu biragora pe kuba warangiza kwiga ukamara nk'igihe cy'imyaka nk'ibiri utarabona akazi nagwambwira ko wajya gusaba akazi umaze imyaka ibiri ibintu wize gutinda mu bushomeri kutabona aho bimenyereza umurimo ngo ubumenyi bakwiye ku ntebe y'ishuri bube bwashyirwa mu ngiro nibyo aba bashoje amashuri mu bihe bitandukanye bagaragaza nk'imbogamizi bagasaba ko zakurwaho ngo bagere ku nzozi zabo nasoje uno mwaka nize karinariyati nduka kenshi nyirye kubisaba bakwaka amafaranga cyane ubibone cyangwa bigasaba ko ufite umuntu muziranye nyine nagiye kubisaba kubera yuko nyine ukeneye izo stage zigufasha kwihugura mu byo wakoze iyo utayibonye rero ntabwo wabihagije biragora pe kuba warangiza kwiga ukamara nk'igihe cy'imyaka nk'ibiri utarabona akazi nagwambwira ko wajya gusaba akazi umaze imyaka ibiri ibintu wize wenda nkanjye reba wenda nimba narize networking uri kumva nka instalation wenda mvuze ngo ngiye ku instalation CCTV camera nk'ahantu urikumva nayikoze cyaba ari igikorwa gifatika ntago bajya baduha akazi nako stage kuko nyine baduca amafaranga kandi nta mafaranga tuba dufite ibigo bijye badufasha bibidushakire uko ngiye narasoje abari inyuma yanjye bajye babashakira cyangwa se ayo mafaranga batanga rwose bakora ko ntabwo bose banganya ubushobozi kuri izi mbogamizi abo basoza amashuri bagaragaza Paul Umukunzi umuyobozi w'urwego rw'igihugu rushinzwe guteza imbere amashuri ya tekinike imyuga n'ubumenyingiro RTB akibura abikorera kwakirana abanyeshuri baje ku isoko ry'umurimo amaboko yombi babafasha kwimenyereza umurimo kugira ngo
twese tubigire mu ruhari. So icya mbere nibyo dufite abikora mu gihugu cyacu bamaze kuba benshi, hari ingana zitandukanye, hari abafite ibikorwa bitandukanye barimo bakora, ariko ugasanga ya mikoranire yo kugira ngo bya bikorwa barimo bakora kuko binagira uruhare mu kongera ubumenyi urubyiruko rwacu rw'Abanyarwanda ntago biraza neza. Icyo dusaba rero ni uko uwikorera wese ufite kampani ye, ufite uruganda rwe, ufite ibikorwa bitandukanye arimo akora, bikeneye ubumenyi bufatika, ubumenyi bwa tekinike, anakoresha bya bikorwa kuko mu gutanga bwa bumenyi kuba n'Abanyarwanda bakeneye kugira ubumenyi kugira ngo nabo bazabashe gukora bene ibyo bikorwa. Icyo cyo ina cyadufasha kugira ngo tugire Abanyarwanda koko b'inzobere mu nzego zitandukanye bafite ubumenyi utari ubwa teori gusa cyangwa bwo kumenya kuvuga ku bintu bikwiye gukorwa, ahubwo bagira ubumenyi bufatika bwo gukora bya bikorwa. Ibyo rero birasaba koko ko abikorera ndetse n'inzego za leta zitandukanye zifite ibikorwa nazo zikora dushyira hamwe twese tukabikurikirana ko umwana w'Umunyarwanda uri mu ishuri agira koko n'amahirwe yo kumenyereza ibyo yiga, akamenyereza ku murimo, akagira ku murimo mu buryo butandukanye. Ashingiye ku bushakashatsi bwo kuva mu mwaka 2022 kugera mu mwaka 2022 bugaragaza uko Abanyarwanda bahagaze mu burezi, aho abarenga kimwe cya kabiri kirenga cya miliyoni 16 z'Abanyarwanda nibura bize amashuri abanza ya primeri bari ku ijanisha rya 58%, abize ayisumbuye bari ku ijanisha rya 15.5%, naho abize kaminuza bari ku ijanisha rya 3.3%, naho abatarigeze bakandagira no mu ishuri bari ku ijanisha rya 33.5%. Ibigaragazwa ko hagomba kongerwamo imbaraga mu kugabanya imibare iri hejuru y'abize amashuri abanza n'abatarize kwigira ku murimo, bikagaragazwa nk'igisubizo kirambye ku biga bagasohoka bafite ubumenyi ngiro. Jean-Vie Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali. Aba baturage basaga imiryango itanu bavuga ko bari basanzwe batuye ku mukandara wa Nyungwe, ubwo ngo haterwaga pinusi barimurwa bagenwa kuri umusozi w'inzovu uri mu kagari ka Rusharara mu murenge wa Karambi, ubwo ngo hari mu 1982. Ubu bahangayikishwa n'umushoramari ugiye kuhagurira ubuhinzi bw'icyayi uri kubabwira ngo bimuke ntacyo bahawe, bakaba barayobewe aho bazerekeza. Amakuru njyewe kandi nkanabyemera, numva ko bavuga ngo inzara ngo nitwica ngo tuzivana mwaha ngaha, ariko namwe murabibona abandi bose nyine twari duturanye barabajyanye. Meze n'umushoramari uri kudusenyera, akaba nta kintu yanatumariye, ntaduhe n'ingurane, none ubu tukaba turi kubeya byanyine tutazi iyo twerekera kandi ariho twari dutuye. Umushoramari yaje aratubwira ngo nidukore mu twacu tugende nta ngurane. Navuye iriya muri pinusi bari gutera pinusi, tuza hano turahaba kugeza na n'ubu, n'ahandi ntahandi twigeze tujyana, nta n'ahandi hantu ufite. Ni nko muri kangahe? Ni 82. Kandi bazana abandi bavuye muri Tanzania barabubakira, bubakira amazu meza, ariko twebwe ikibazo twagize ni uko ngaho bashatse kuhakorera umushinga nk'uko babishaka n'ubundi, abandi babazanye bahadusanga bakaba babimuye bakabubakira amazu meza, none twebwe tukaba tubuze iyo tujya, kandi natwe ntibatwimuye, kandi babimuye abo twahasanze bari kwabirukana, bari kwatwirukana. Gute kwatwirukana? Ntabwo batwirukana batubwira ngo nitujye ahangaha, abandi baragiye babagurira ibibanza babubakira amazu barabimura barabajyana, none twebwe twarahasigaye, twebwe ntabwo turi Abanyarwanda. Bakomeza bavuga ko hari impunzi z'Abanyarwanda zirukanywe muri Tanzania zahabasanze, nyamara zo ngo zarimuwe, ubu ngo zituye ahandi. Icyifuzo cyabo ni uko bahabwa ingurane cyangwa bagatuzwa nk'uko abaturanyi babo batujwe, bakaruhuka kugenda bacumbika. Agafata guhinga icyayi, ariko ntitumubuza no guhinga icyayi. Icyifuzo mfite ni uko batuguranira cyangwa se bakaduha n'ingurane, cyangwa se nyine natwe tukabona imibereho. Icyifuzo rero natwe dufite, natwe nk'Abanyarwanda niba babona turi Abanyarwanda, natwe bakagombye kutwimura bakaduha ingurane n'ubundi nk'uko bari baduhaye ingurane z'ako kabanza n'ubundi mbere bari baduhaye twabagamo, nyine natwe tukabona aho dutura nk'Abanyarwanda. Kuva mu kwezi kwa kane bimuye abandi, twebwe ntacyo batubwiye, ni urupfu bategereje ngo dupfe nta bindi. Icyifuzo cyanyu? Icyifuzo ni uko twahabwa uburenganzira bwacu nk'Abanyarwanda, mwaturebera mukatubariza, natwe tukagira uburenganzira nk'Abanyarwanda, mukaduha aho gutura, ndetse n'ikindi gishoboka nk'iyo nk'abahaye abandi natwe tukayibona, natwe tugasoma ku mata. Umuyobozi w'uruganda rw'icyayi rwa Gatare, Gasarabwe Jean Damascene, avuga ko uruganda rutaje kubangamira abaturage, ahubwo rwaje kubateza imbere, akaba yizeza imiryango ko nayo izimurwa. Cyakora ngo hari icyo bakivugana n'akarere ka Nyamasheke. None dufatanije n'ubuyobozi abahubakiwe bariya bashatse n'ibibanza nyine bavuye muri Tanzania kugira ngo batuzwe tubone uko tuhahinga, abo bandi bahasigaye n'abaturage batanu twategereje rero ko n'ubundi nabo
babona aho batuzwa babona ibibanza bubakirwamo noneho twe tugakomeza kwahinga ubu ngo barahinga aho bahingaga baratuye bivuga rero ngo batuze nta kibazo bafite kuko natwe nubundi dushora imari hano uruganda rwacu rwarugugena ngo ruze nk'igisubizo cye kongera imibereho myiza yabo n'ubukungu bwabo ntagaruka guteza ikibazo niyo mpamvu twabaretse baratuye ahubwo wenda izo mpungenge bashobora batese twebwe bizagenda bite dufatanije n'inzego z'ubuyobozi akagari umurenge akarere n'ubundi tuzabona igisubizo gikwiye noneho twe tubone ko kwahinga icyari ntanyuranye n'umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke Mupenzi Narcisse uvuga ko ubutaka turi ubwabo baturage gusa ngo nta muturage uzirukanwa cyakora bizeza ko bazajya bimurwa uko ubushobozi buzajya buboneka icya mbere abaturage n'abakarere n'ab'igihugu ureba ariko icyo twagiraho clarification ni ukuvuga ngo ariko koko abo baturage bahatujwe na leta nibyo kuko hari yandikisha rusange ryabaye bo rero ntabwo bahatujwe na leta ariko kuba batarahatujwe na leta n'ikindi ntugire ngo ubwo butaka bwari ubwa leta n'ukurikirana neza urasanga ari ubutaka bw'uwitwaga Karyabwite noneho uruganda rwahaguze mu cyamunara rubuguze mu cyamunara ariko rugugura mu cyamunara hari abaturage bashyizeho ibikorwa byabo kera babyitaga ibikorwa nkondabutaka ni naho uruganda rwarahaguze icyakora ruhagura hariho ibikorwa by'abaturage ni iki rero turi gukora kuko nta n'ubwo n'impamvu bahari bahari kubera yuko uruganda rwavuganye n'akarere barabwira ati tugenda twimura abantu gahoro gahoro tunabubakira nibyo muzaba muretse aho ngaho kwabimura kuko uruganda ubwabwo rwarabaretse abo batanu tugiye gushaka ukuntu uko budget igenda iboneka tuzajye tuhabakura gahoro gahoro kuko Akimana Ernest BTN TV ikarambi mu karere ka Nyamasheke.